Cyane. Barambyaye, babyara Yesu, babyara intwari. Bari kukubyarira. Urumva? N'ubu nyine n'abana. Dushaka n'umugore. Umugabo wese azashaka umugore. Cyane. Ndabakunda. Utabakunda. Abagore bubahwe. Bubahwe cyane. Ni ukuvuga ngo itandukaniro ry'abagore, turi kumwe n'iwacu, arapinze kandi nawe akunda umugore. Niba nyine ubakunda. Iyo tuba tuvugana, twavuga ko umugore bakamubwira ngo aramukumbuye, bari guteka. Ni ukuvuga ngo muri kumureba nyabwo, ni ukuvuga ngo hari itandukaniro pe, rirahari. Abagore b'i Nyaruguru uhuye nabo, ugahura n'umugore wa hano, hari itandukaniro rikomeye. Hari umugore wabonye ufite iminwa ya papa ubwira wa ruguru, tuvugishije ukuri, nta mugore ugira umunwa utukura wa ruguru, habe n'abarwaye ubukaraga. Ukaza ureba ukavuga ngo nubwo ari ubukaraga, uyu munwa urirabura. Urirabura. Abino batukuje iminwa, bamubwira gutya, gira uciye mugani wa. Muri abo bantu bacu, mumeze gute? Natwe turaho, turakomeye, dukomeje gushima Imana iturinda umunsi ku wundi. Ku mazina ni Chance Mbabazi, turi kuri Hindukira TV Show. Tubasaba kudukandira subscribe, share, comment, like, muzaba mugize neza. Ni ibintu byoroshye gusa bisaba umutima w'urukundo. Turi kumwe n'umushyitsi hano, reka mugenzi wacu abanza avuge kira twakira umushyitsi wacu. Amazina ni Munyamutima Emerance. Ntabwo turi bwizinde mu magambo kubera ko iyo umushyitsi yabagendereye niba ufite menshi yo kuvuga, kuko mwebwe urugo muza murusigaramo mugakomereza kubi. Rero uyu munsi ntibisanzwe, twatewe iteka n'uyu mushyitsi. Reka yibwire abantu kuko hari abamuzi, hari n'abandi batamuzi, hari n'uwo bari mushasha ku ikanisa igihe azasengera. N'abashasha. Asanzwe. Rero yibwire abadukurikiye, hanyuma mumenye namwe ndamumenye. Karibu. Murakoze cyane. Nishimiye kwicara hagati y'abagore b'abanyamurenge babiri beza, ni byiza. Ni ukuri kw'Imana. Kwicarana n'umugore w'umunyamurenge, hari ukuntu biteye ishema. Ni ababyeyi beza babyaye Twirwaneho. Kumva abo bantu, Bararenze. reka maze Umubyeyi. baheze akaboko. Babyaye Twirwaneho, Urakaza muri ab'agaciro. neza. Niyo mpamvu nishimiye hano kugera hano iwacu kuri Hindukira TV, niko cyavuze nabi. Hindukira TV neza. Nishimiye, nitwa Ushaka Ngomezi. banayisazinga dutahe rwose. Oh, niyo gutaha. Niyo. Ni ukubwira abantu ngo Ngomba ko bahindukire. mufite n'izina ryiza. Cyane. Nitwa Nkomezi Eric, abandi bazi kuri Ten Golf. Ubwo ni nako channel yitwa. Ndi umunyamakuru kuri TMG TV cyangwa Ten Golf TV n'ubundi, nkaba umunyamurenge, iwacu mu Bibogobogo, ahantu bita mu Magunga. Nahungiye hano muri Kenya, ariko nishimiye guhura namwe. Karibu. Urakoze cyane, wibwiranye neza kandi urakoze ko ushimiye abamama. Sinabasiga. Buriya abagore ni abantu b'imbaraga cyane. Intwari. Buriya ga Wowe ubivuge. Buriya ga Mugira n'intege nke. Oya, intege Oya, abagore ni ziraziga, ariko intwari. imbaraga ziraziga. Ndaza kubabwira ubutwari bwanyu. Ni ukuvuga ngo ababyaye ba nyina w'intwari. Ba nyina na ba nyina wa Kubera Yesu ko barahari. amashereka abana bonka, niyo mpamvu rero dukomeye. Turanakomeye nyine, nuko kera twari twisubiza hasi. Rero urakoze, wabizirikanye. Cyane. Ni byiza cyane. Kuko twari tubivuze, umutumirwa yarabibwiye, munamukandire kuri iyo channel yiwe, ntacyo bisaba. Uyu ni umugwanashaka. Kuri channel yiwe ntiyazaca inkuru z'inkuru, azaca inkuru zururutsa imitima y'ubwoko. Gusa zonyine icyo kintu azakora. Rero munahagere mumukandire nawe, ni byiza cyane gushigikirana. Rero twari tuvuze, aravuga, tuvuze hejuru y'abagore, njye nagira ngo mpite mbera naho ngira ikibazo kubaza. Twaragenze, ndabizi ko uri muri iriya ruguru, i Bubembe, siko? Mu Bibogobogo. Mu Bibogobogo, si Bubembe? I Bubembe, reka mbasobanurire gato. Yego. Mu Minembwe ni Bubembe, hakuno ya Gwerera hose bahita i Bubembe iyo uvuye muri Uvira, ariko iwacu ni mu Bibogobogo. Bivuze ngo Bubembe ni nini cyane. Ariko Bibogobogo Aho ni muri hamwe. muri I Bubembe. Yego, na Minembwe. Minembwe ibarizwa muri Bubembe. Yego. Iyo uvuye muri Uvira bazavuga ngo bagiye Bubembe. Bagakuyeho amakuru. Ni ukuvuga ngo ni Ibibogobogo. Ni Upinga mpamagare. Biragoye. Batangaza, numvaga abantu bamwe bavuga ngo ese uri umunyabubembe? Buriya ababega bazakenera kwiyita abanyeyi. Twegeranye na ba Gica. Mu Minembwe ntabona Ababembe benshi. Twe twaba tubanaga Abayakutumba n'ab'iwacu, ba Toronto n'ab'iwacu nyine. Muri reka ibyo gatsindwa n'ibibogoboko. Nitumara gutaha tuzonahindura ukundi. Nagira ngo nkubaze nkomeze itandukaniro ry'umugore wo mu Bibogobogo n'iryo muri ibi bihugu turimo. Wa Nairobi basi niho turi. Reka tuvuge iwacu. Ibyo nyine. Numva zo mu rugo urasiga wo mu Minembwe. Ndasigwa mu ariko kuriya bageze basa, ntaho bageze. Umugore w'Umunyamurenge niwe kujya wese. Uniforme. None se hari itandukaniro ubona riri hagati y'umugore w'iwacu i Murenge n'umugore wa none uriho kuri none? Nivuga gutyo turahera impamvu rishobora kuba rihari, duhereye wenda no ku myambarire, kuko ubibona riri hehe, rimeze gute, ni byiza cyangwa ni bibi kuri iryo tandukaniro? Umugore ni umwe. Ni umwe ariko. Oya, itandukaniro. Imyitwarire se, imico. Imico ni umwe, ariko ubu nyine imico hari Umuco n'imyitwarire hari byose. mu kugenda. Sinzi impamvu ukunda ibintu by'abagore, kuvuga ku by'abagore, ariko ndanabakunda. Gusa nibivuga cyane twumva nabi. Areka gukunda abamuhaye. Nta mugabo ubaho udakunda umugore. Utakunda. Baze kubesha ngo nkomeze umugabo, ndabakunda. Cyane. Barambyaye, babyara Yesu, babyara intwari. Bari kukubyarira. Urumva? N'ubu nyine n'abana. Dushaka n'umugore, umugabo wese azashaka umugore. Cyane. Ndabakunda. Utabakunda. Abagore bubahwe. Bubaho cyane. Ni ukuvuga ngo itandukaniro ry'abagore, turi kumwe n'uwacu arapinze kandi bakunda umugore. Niba nyine ubakunda. Iyo tuba tuvugana twavuga ko umugore bakamubwira ngo aramukunda, ngo guteka. Ni ukuvuga ngo mureko mureba nyabwo, ni ukuvuga ngo hari itandukaniro pe, rirahari. Abagore b'i Nyaruguru uhuye nabo ugahura n'umugore wa hano, hari itandukaniro rikomeye. Hari umugore w'ubonye ufite iminwa ya papa ubwira wa ruguru, tuvugishije ukuri, nta mugore ugira umunwa utukura wa ruguru, habe n'abambaye ubukaraga. Ukaza ureba ukavuga ngo nubwo ari ubukaraga, uyu munwa urirabura. Urirabura. Abino batukuje iminwa, bamubwira gutya gira uciye mugani wambaye ntawashongera inzara. Ariko Nta bagore barazigira. Bagira inzara zabo Izi zaje. za kavukire. Ni ukuvuga ngo ni abagore bari naturelle, ni abagore karemano, nta bindi bikabyo bigirira. Niba abandi bagifite wa muco w'iwacu, imyambarire yabo iratandukanye. Ubu nyine bawucamo hano bagacamo na hano, bavuga ngo uyu ni umugabo ubyibushye kubera ko wambaye ipantaro nambaye ibindi. Wowe ni umugabo ubyibushye. Uyu ni umugabo ubyibushye, uyu ni umugabo unanutse, barebye bino bice byo ku maguru twembi. Ziriya nzara kandi nizo zitandukanye. Ni ukuvuga ngo hari itandukaniro mu myambarire, make-up ntari iwacu. Ibo nyine banyurwa na kwa kundi Imana yabahaye, ariko bino bakenda kongeraho utwabo. Icyo ni kimwe n'ikigaragara mvuze, kandi namwe murabizi icyo cyo ndimo gipinga. Abagore b'iwacu bagira ukuntu bubaha kandi kurusha abagore bino. Simvuze ngo abagore b'umushasha bose ngo ntibubaha, oya. Hari abagore bageze ku mushasha bikanga ikizungu. Uzarebe no n'ihene yo ku mushasha n'ihene yo ruguru iwacu zari zitandukanye. Ukasanga ihene ku mushasha ubwoya bwaranoze, zizi kwambuka imihanda, nizo za mbere, ntiwoyibonye. Ariko ihene iwacu kwifata byari byoroshye. Ni ukuvuga ngo abagore n'ubundi bameze nk'ihene, simbatutse. Hari ukuntu ihene ikunda umushasha, abagore nabo bagakunda umushasha. Wabivuze kare mu kiganiro wavuze iwacu, bakaza uramutse umugore ukamubwira ngo mwiriwe, akavuga ngo akikiza ngo Ariko wamwe muhura n'umugore agahura n'umusaza ungana na se, akamubwira ngo mwiriwe, cyangwa akamubanza akamubwira ngo mwaramutse. Iwacu ntibibaho. Abagore iwacu baza batsinda. Uzi gutsinda? Inkoni baza bayita gute? Inkoni yitwa ishoti. Ndakubaza ikindi. Inkoni bayita gute? yitwa Iyo ugiye gutsinda. Inkoni yitwa umushoke. Okay. Ibuye baryita gute? Ariko narigwa no guseka n'ukuntu bari kunseka. Ndababwira ukuntu abagore bacu, nta mugore ucobaza kino kintu bakiyobera. Ariko nyine ngira ngo utsinda mu nda aza atsinda. Okay, reka Iki? nkubaze, itara nk'iki? Itara iranga. Iranga n'imvura. Inyosha. Amakara. Ntayabaruguru, ninde watsinze amakara? Ntayabaruguru. Reka reka. Nta mbabura mwagiraga iwanyu? Twebwe iwacu ntayo. Ni ukuri. Mbese nta makara yabagaho y'ibiti ibasinkwe, muzi ko nta makara yabagaho? Inkwi nzi ko bazitsinda. Amakara baza Amakara bayita amapsiri. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite sebukwe witwa Rukara, ni ukuvuga ngo ruguru ako kantu k'umuco baragatsinda. Kuko ufite sebukwe witwa Matarata ntiyovuga imatoro. Amaramburano. Cyangwa munsi, ariko abino baza bataguza ba sebukwe. Nicyo gituma navuze ngo bino Hari itandukaniro. Itandukaniro rikomeye. Ese wowe, nyine ibyo uri kuvuga ni ibyo, ariko hari ikibazo ndi bukubaze. Iwacu twese twavuye turi bakuru, hari imico ngewe nabonagaho itari myiza, kabone nuko wavuze ngo abagore n'inkende ngo zo ku mushasha, ngo zikunda umushasha, ariko ruguru hari n'indi mico yabagaho yari mibi, nubwo bavugaga ngo ni ukubaha. None ruguru wasangaga umugore umuntu asangira n'umugabo, umugabo akabana n'umugore umwaka ukaba wushira ataramenya ko azarya cyangwa atazarya, cyangwa utaranababona bicaranye, cyangwa urabizi, Bari no kugendana no cyangwa bari no kugendana. kugendana. Ni Noneho ikibazo. twageze ino birahinduka. Hari ikintu ino bita wenda ku rugero ngo keya, siko? Keya ni ijambo ryiza. Ubu keyarinze nyine ikintu ugihaye agaciro, ukiyegereje. Ucyitayeho. Kandi mu by'ukuri umugore w'umuntu cyangwa umugabo w'umuntu ugomba kumwiyegereza, ariko ruguru wasangaga hari n'ukuntu abagabo basa n'abarenganya abagore. Ese iyi mico iramutse isigaye ni mibi, ngo ni umushasha waduhinduye, cyangwa ni byiza? Ibi bintu birimo kubiri. Hari ukuntu nyine abagore baruguru bari bararenganye cyane cyane, niyo bari bararenganye cyane hamwe mu ruhande rumwe, ariko ugasanga bya bintu bakoraga ku rundi ruhande nizo zatuma umugore aba umugore. Guhangazwa bigatuma Oya, Umugore aba simvuze ko umugore. guhazwa. Navuze ngo ku ruhande rumwe bari basa nk'aho barenganye, ariko ku rundi ruhande ugasanga birabafashije. Abagore no bagize ijambo rirarenga. Urebye ni abatanga keya cyane nibo basenya kurusha abatanga keya. Urebye ingo zo mu mushasha nyinshi, bano bitana ba bere bashe nibo baza basenya kuruta umugore utovuza umugabo mu isi. Ngo bariye. Urumva? Kuba ugasanga umuntu arita umugore ngo she, ariko bararanye batari ko bavugana, umugore ntari kuvugana n'umugabo mu nzu, ariko yaje kumuhamagara akamuhamagara ngo she, uburyo ajya gusa. Noneho uhita umugabo akita umugore Ndagira ngo ngo bere. batwanye urihindu. Oya, batwaye ntabwo bimwiye. Ukamwita papa runaka. Umugore akita umugore ngo bere, yaraye amunize cyangwa ataramuhaye. Ahubwo nimba ari ibyo rero ni byiza, nimba ari ibyo ni byiza. Tugaruke muri Nimba bapfukira rero si ugupfukira Si urugo. ugupfukira. Ni ukugira Hari ukuntu bakajya baca umugani ngo gupfukira amabyi ugasoroma imbogeri. Urumva urugo ukazirya, ariko nanone ntabwo noreka guhahira ndi umugabo ngo nimara nze nkwite bebe, urishima kweri? Iyo ni muhaye. Ese hari ingamba ryo bebe ni iki? Bebe? Urababwira umugabo wawe akaguhamagara ngo Hari umugabo uza wita baba bamwita ngo ufite bebe. Eh? Wowe baba none bebe ko ari wawe undi? Nawe uragakunze ngo ni keya gasize keza. Oya, iryo rya bebe iryo. Ntabwo Umugabo uza witaba ngo bebe. Aya niyo mpamvu zirimo mu gusenya. Izo gani zo mu bari Basi iryo rya chéri rirumva. Ugasanga wowe kuri Naho ngo bebe. umwana wawe baby, umugabo Umugabo baby, baby. umugore akitwa baby, umwana ni Ariko baby. mama ba bebe. Ibyo okay, Ariko si cyane, ni iby'abana batoya. Ni ukuri abana bato bari tuvugisha ukuri, umugabo wazumwita gute? Chéri. Ariko bano bita abagore ba chéri majorité N'abaza kwita nibo baza chéri. basuzugura n'abagabo. N'abaza kwita Oya. chéri. Gusa sinabagana ngo bajye kubivuga, ariko mu by'ukuri urebye ruguru, umugabo yakazamuka umugore mu izina, kandi umugore ntavuge ngo umugabo aransuzugura. Byari byiza umugore wabyaye. Ariko ngo nta kuba bibashimira kandi numva ari bibi. Umugore wari usanzwe abizi. Umugore wanje sinamuhamagara chéri ngo yitabe. Ariko Oya, mama runaka yabyaye. Oya, yo kugira nyina w'umwana cyangwa madamu. Izina rye ni iki? Izina ryiwe kubera iki? Icyubahiro. Ureke mubwire no Izina rye ni icyubahiro. Oya, wowe muhesha basi agaciro kubera ari Oya, umubyeyi urabona mu wabyaye. bisanzwe. Atarabyara. Atarabyara. Atamwite. Ati, uwo mwita madamu. Niko. Kuko si n'umuco mwiza. Wowe nta munyamurenge uzahita umugore mu madamu. Oya, kubera iki se? Umugore wanjye. Kandi bikamera neza. Aho Kandi ni umugore bisobeye. akavuga ngo umugabo wanjye. None yo guhamagara. Ntuvuga ngo umugabo wanjye. Yo guhamagara si Musaza. None umuhamagara mugabo Yizi wa ikinyamurenge umusaza wa mayina. Tafadhali mugabo wa ibyo biti byumvikana. Umusaza wa mayina. Aya. Musaza mayina ni Ibibazo ufite agaciro. n'ibindi kurusha. Washaka ino umugabo atarabyara bakazamwita gute? Mutaragira umwana. Nta zina namuhamagaye kandi na chéri ntayo namuhamagaye. Bari Yari niko yari niko yari niko. Niko niko yagize imbaraga. Iwacu zari byiza. Hari ukuntu nyine bakazabihamagara kandi ukumva nyine umugore kurya yita umugabo ngo demayi, akita n'umugabo ngo umusaza wa mayina, kandi akabikunda. Ariko ga ntabwo rero nomwitirira mushiki we. Musaza wa mayina. Umusaza Mayina. Aho nomwita ibyanjye. Papa runaka rirabereye, nta kibazo, si ari byiza se? Okay, ngo mutaragira abana. Dore hano icyo nkundira abagore bino ni abasirimu, ukuntu barasimbutse pe. Cyane. Akunda abagore b'iriya ruguru nabo bagiraga, ariko hano nza mbabwira impuhwe kubera imirimo bakora. Abagore tumwe mu iwacu mu bihugu ubwo twebwe haba imyumbati. Kuba umugore agiye mu myumbati mu mibisi aze yikoreye igipfuko cy'umusi cyangwa ishambagara, ashikaje ku ruzi, urabizi amazi yabaga. Mu mibande. Mibande. Agatahaje nabo nta kiyabagira. Oya, Ariko n'abagabo ba ruguru bari barahaye n'abagabo abagore cyane. Bari bagira gutura, ariko nibo bari abagabo bafite ijambo. None si ijambo Jewe ndababwiza ukuri, si bose. Jewe nshaka umugore wanje, kandi ukuntu ukuri sinaza kubwira abantu hano kuri kamera z'amagana twakadusangira. Igihe abyaye umwana wa mbere, imfura yanje, nari Bujumbura 2018, naraje turasangira, abantu bakaza bansiga muze mugasangira n'umugore nyine. Nigabona akaza nkora igitanga. Oya, wowe urumva wari ufitemo Kuvuga akantu ngo umugore gato. Navuye yabyaye n'iyinga. Ndi Bujumbura nyine n'akazi rimwe shika imuhira na kane turasangira. Kakadusangira kimwe, ariko sokuru agashaka kumpa icyo nakaza mubona ngahura. Ntibaguhahaje data. Ufite ubwenge ko urasangira n'umugore. Ariko sokuru twavuye ruguru asigaye asangira na kaka Aho. ku nkono, ku isahani imwe. Ariko si bose nyine, ni umuco wiriya, ariko gusangira n'umugore ni byiza, njye ndabikunda. Ni byiza pe, ni byiza, ahubwo n'abatarabikora babikora. Ariko sinamwita bébé. Ukamwita iri Sinamwita chéri ni iki? Ni chéri ko. Ni chéri nyine. Ay, ikibazo bavuga ngo chéri. Ni chéri, none ni chéri. Bazavuga ngo chéri, bazavuga ngo chéri, ndabeshe? Ukuri ni ukuri. Oya. Chéri. Reka kuvuga ngo chéri. Ni imbwa. Kandi bazabita chéri, kandi umugabo akamwita chéri, ngo karame bébé cyangwa ngo karame chéri. None umugabo witwa imbwa azavamo umugabo gutya? Ntabwo aba ari icyo umuntu aba amani. Wavuze chéri bakamara no. N'ubundi ni chéri. Byibuze ukavuga niyo chéri. Ariko kandi urebye nawe kanamwe mbabaza, abagabo bahano bino mu Mushasha, tuvuge abagabo bino mu Mushasha n'abagabo biriye, muza mubona ari abahe bagabo nyine bagifite umuco w'ikinyamurenge? Ni abahe bitaye ku ngo zabo cyane? Abakera, abarundi. Ariko biterwa, ariko nuko bivuze ngo ni abakera, biterwa kwanza. Icyo Turavuga kuzitaho ni kujya uzikaparinga ntirusenge cyane. Icyo musubiza kuri icyo kibazo wari ubajije, abagabo ba hano n'abagabo ba ruguru, abagabo ba hano nibo bari sawa. Ni okay. Mbaze impamvu. Tuvuge tunavuga igituma nimba wumvise ikibazo zimeze kwita ku ngo zabo, bakirinda no kuzisenya, nyine akita ku rugo Abino nibo bazi bazitaho. Oya, aba ruguru uzi ko Abino nibo bazitaho. Abana biroroshe gusa. Reka nkubwire. Aya, Reka nkubwire. abana biroroshe Urugo urugo gusenyuka. zasenyukaga, ariko abagabo ntibitaga ku ngo uti gute? Baza utegere nkubwire, nta mugabo wamenyaga size y'ikirato c'umugore we, nta mugabo waguriraga niba waba tuje kuri génération yawe. Ariko abaruguru barabikora, abaruguru ahubwo abagore baragurirwaga, si abagabo babagurira. Ukabona ukagira ikirato. Cyane. Ahubwo abagore ba ruguru bashobora kuba batariguriraga kubera Cyane, abagabo. Si cyane. Aragura ku ifaranga. Kugira ngo keya abagabo reba hano bahabwa arizo abaruguru bahabwaga. Oya, Umugore keya izo n'umugabo ntibihuye. ziratandukanye. Hariho Ariko gutandukana, ariko keya nakubwiye ngo muri iwe keya yavuze ngo urugo. niho havuye gusenya. Abagabo gusenyuka ko kuri mu guterwa n'uburere abantu aho bakuriye, si abagabo bari mu kuzisenya. Bakuriye. Ni ukuvuga ngo turi mu gufata imico y'ahantu, ugasanga Y'amahanga yakuriye ahubwo mu se. Rwanda, cyangwa ushatse umwana wa jana afite imyaka 10, turi muri wa mwuka wa Kenya wo kumva yuko abantu kubaka nicyo kiri mu Ibintu gutera ingo bisanzwe. gusenyuka, ariko si uko Ahubwo abagabo jewe abantu tuzi ukuri, twitonda tugatekereza, abazisenye ni abavuye ruguru bakuze bikanga umushasha ino. Ndimubeshyira abana bavuye mu Rwanda. Hari umuntu uza Haza abana bavuye mu Rwanda. Abana baba bafite keya, ariyo bantu barabizi. Nta muntu uzi uva ruguru babunze. Nuko Ubona ndavuga. Atandukane n'umuntu. Ndabazi. Wararufite ga none ko avuga ko Bavuye Ko yari yaramubabaje ruguru, agera ino aramwishyura. Ariko nanjye ndamuzi wavuye ruguru muti. Nuko Ubu nyine atandukanye n'ubwo bari kubisha. kumwishyura. Uwishuye Uzi ndetse n'izo uzi ukuntu bari mu kubikora, ni ukuvuga ngo ruguru babaga ari abaretwa hahandi kuti Bakaza Gufata abagore bose ngo bagire abaretwa. Oya, si bose, ariko Turi kuvuga. Tuvuze nyine abagore bari babiri. Ese uremera ko ruguru bamushingiraga n'umuntu atakunze akagenda? Urabizi ko ruguru byabagaho. Cyane nose kubombora ntibyabagaho. Ahubwo Cyane barateruraga, n'uwo batateruye bakagahendahenda ari akana. Akagenda atazi Ariko n'ibyo urwo ari. rugo rukabaho. Nyine zabagaho kubera gutinya imico yacu, ariko Ni tuzabaho. isura. Abatinya umuco n'abawutinyutse ni bande bazima? Nyine hari ukuntu uriya muco wabaga ufite bimwe by'ubujiji, abantu bari mu kugenda bagasa n'abahumuza. Nta bujiji bo. Umuco wagira. Yego we. Wabwira ngo- Umuco wacu Wabwira ngo nkwereke. Ntiwoca mu muco kinyamurenge ngo byumvikane. Nimba ruguru abari bafite umuco barubatse ngo abaje noneho bakajijuka bakaba ariko bazisenya uyu munsi, tuvuge ko umuco no kutawumenya ari iki gifite agaciro? Tiwanyumva. Urambwiye ngo nk'abo bari mu kuzi no bari barahajwe iriya batandukanye n'abagabo ngo ni nko kumutsura, kumwitura. Ese we- Revenge irahari. Uzi ko haruguru hari umugore wakubitwaga atarabyara Kandi akarinda saa akecuru we. Abo bagabo ntibagite. Urumva uwo muntu ahagaze ahantu hari amategeko, kuguta biroroshe. Ese wamutaye? Aravuga ati, "So n'ubundi." Wamutaye, ufite abana bawe. Urumva se wa Ariko uguma nkubita nubwo afite abana. Ni ukwivanya mu burere. Nyine naje reka nkwereke. Hari umuntu ugomba Ndaca umugani, bambabarire, si ukubaka abantu, ariko ni umugani. Baza baca umugani bakavuga ngo usura undi atisize asura uwo baryamana, ukamusurira ukagira ngo biramwukira, wowe usigara. Noneho mbwira ngo umugabo utaye umugabo, umugore utaye umugabo afite abana, apfuye ndi? None uzagira amahoro iyo wagiye. Oya, uzi ukuntu nta mahoro. uzayagira aho kugira ngo mpore n'umugabo. Ariko kandi Urumva? Niba umugabo, turanabwira abagore bazakubitwa 100%. Ugomba aje kwibana. Ugomba kugenda ahantu ubona amahoro, nta cyiza k'amahoro. Ntabwo ugomba Mu gukubitwa. by'ukuri nta cyiza nk'urugo. Nta cyiza. Ese nta kintu urugo rwiza uhakubitwa n'ubuwe? None se hari urugo rwiza uhakubitwa? Ni gereza. Sinavuga urwo rugo. Ni gereza. Sino njyewe nari mvuze nta cyiza nk'urugo rwiza. Kwanza ubu nyine ni ukuvuga mushiki waje yakubiswe n'umugabo, byombabaza biteye ubwoba. Cyane. Icyo Uwavuga kintu rero nabi. kizotuma naje ndakubita umugore. Ariko kandi sinobwira umugore uzi ukubitwa ngo natandukane n'umugabo. Ayiwe, Ese mubwire batandukanye. kandi sinobwira ngo wihanganire gukubitwa. Ese wowe nta biganiro bibaho byo kwiyunga bibaho? Umenye kuko aho akubita kuri aba baraganiriye, ntiwongera aho uzi ukubitwa buri munsi ukagira ukaba uketse. Ruguru jewe nzi abagabo batari munsi ya batanu yakubitaga umugore. Famille za ruguru gasasi, umuco wa ruguru, bagahamagara uyu mugabo, bagahamagara barumuna b'abavandimwe ba se wabo, bene wabo, bagakubita wa mugabo wakubise umugore, bakamushyira ku murongo, kurumva. Ariko hano wamukubita akamukujana muri muri DCI. prison. Ruguru bakaza bakubita benshi bagahinduka, ariko none ndabaza rero bakubise Kasarani, kandi ubu nyine yagiye ku murongo. Noneho tubwire abantu bakubita abagabo Umugabo bakubita w'amafuti, abagore. umugabo w'amafuti agomba gukubitwa n'umuryango, bakamukubita neza, bakamuhana, kuko wa mugore ni uw'agaciro. Umugore wakubyariye arera abana, afite kurera abakomeye, kubyara abakomeye, karungura inzu yiwe, karungura igihugu, karungura umuryango w'Abanyamurenge, ngo akubitwe ntibibaho. N'inkoko ntigikubitwa, ngo harakubitwa umugore. Uzi ko ruguru bageze bavuga ngo umukobwa yatanga na raporo iwabo ko ashobora ko aza kubitwa, bakavuga ngo azabigire ibanga? Urabyemera? Muri Kongo ibintu byose byahabaga, habaga akarengane. Aba bari bararenganye. Hari uwazaga iwabo. Abenshi, ariko ni bose muri Kongo, hafi ya bose nta kintu bashiraga hanze, baragendaga bigashyirira mu miryango kandi ikibazo kitashize. N'uru rugo rwawe nutagira ibanga siko kubakwa. Ibanga ryari ryiza gusa nyine. Ariko hari aho Hari akantu bigera. k'akarengane ko guterura umuntu, guterura umugore ngo wamujana ngo urateruye, bakaza barengana pe. Cyane, abagore b'Abanyamurenge bararengana. Ariko ruguru ni nkaho ntawamenya, abenshi bakaza bagenda kubombora, akagenda nijoro yahura n'umukobwa bakabonana uwo munsi, bagashaka kandi rwa rugo bagakundana urukundo rufatika rw'umwimerere pe, tubizi. Ariko abantu bateretanye bakagenda bagasanga inkoko muri resitora, umugore akamavuga ngo je ndarya inkoko, ukitora utangira kurya, ugatangira kubwira umugabo ngo ndarya inkoko, warangiza mukaza ukamupangira neza azofata uko izaba iteye. Kera ukamutangira gutegeka umugabo utaragera muri rwa rugo, kandi uzi ko umugabo ari umutware w'urugo, uba wabyishe. None se umubwiye ngo Oya, ufate inzu imeze gutya, Wewe uba wamutegetse? Uri Oya, ariko kumvikana. Hari abo Hari ubwumvikane. Bagifite save the date, bariko bapanga ubukwe, akabwira umugabo ngo ndashaka kubona inzu kwanza. Reba amadiza. Nimba iri habi. Ariko ino ni mu mujyi, ibi byose ni Uretse nkwereke, ko urashaka inzu cyangwa ushaka umugabo? Ndashaka umugabo. Ndashaka umugabo, ariko n'inzu, kubera ko nzojaga mu nzu, none umugabo azonshira hanze? Oya. Oya nyine, ni ubwumvikane kwanza, ikibazo si Nta ubwumvikane. bwumvikane buri Oya, ikibazo si ubushobozi, nimba ari Yewe. icumi. Nuja gushima n'umugabo wawe, wari uzi inzu muzabamo, uvugisha ukuri. Cyane, yarayiti yagiye kuyireba. Twaragiye turayireba, sinamubwiye ngo ufate iyaya mafaranga. Nicyo narishaka. Uno mugabo iyo avuga ngo ukavuga, iyo umubwira ngo ino nzu wafashe sinyishaka, Ushaka adafite ubushobozi bwo gushaka. Okay, aho niho hari. Aho ngaho ubikoze Dore neza. icyo uri kwitiranya, sinamubwiye ngo ufate iyaya mafaranga. Igiciro nicyo Igiciro cyari ni kirimo. ikiwe, ariko Ça va. uburenganzira bwo kuyireba ndabufite. No nkamubwira ati, kumenya. Nimbi wenda dufate Ufite uburenganzira bwo kureba inzu y'umugabo wawe. Cyane. Gute se? None inzu ugiye kubamo? Yubatse inzu. Nyine se Nimba yarubatse iyo yari abamo iwe atarayiviramo iki, kubera ko atayinshikirije? Banza unyumve. Njyewe mfite ubushobozi bwe, ngiye gushaka, mfashe ya nzu nshoboye, uraje uyigaye ku rugero, uvuye muri inzu ni mbi, ndashaka ko tujya mu yindi nzu. Njyewe nijoro uzi ubushobozi bwanjye, ntiturana abana, ntuzi umutungo mfite. Ariko Aho hantu ni gute? Mbere yuko Twebwe ntituja urumva tuwongera kubwira umugabo ngo Hari abagore nzi Wenda ntabwo ndi kuvuga gutya. ubwo ni amakosa, ayo yo ni amakosa. Ntabwo ndi kuvuga. Mabi Rero cyane. umugabo wanjye yambwira ati mfite ubushobozi bwo gufata two bedroom y'12,000, akayifata, akambwira ati ngwino urebe inzu aho nayifashe, sinogenda ngo nyihindure, habe n'ubu nyine atari fiancé, ari umugabo wanjye. Niwe bavuga ngo turaba mu cyumba na salo, cyangwa keretse nkora nkamubwira ngo mfite umushahara uhagije. Ufite ubushobozi, reka twongere bitewe n'ukuntu. Ariko uko ureba inzu. Mfite uburenganzira bwo kwireba cyangwa Ugomba Kwireba si kuyimenya, ikibazo. kumenye Navuze kwireba si ikibazo, ariko hari abaza bakayiga akamunsi nyisha. Oya, abo bantu Oya, bihane. wowe ukamukuramo inkweto ukiruka.